Bayikaze mu kiganiro The Interview cyo kuri uyu munsi nkuko mubibona turi ku kigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare tugiye kuganira n'umuyobozi mukuru w'iki kigo ni Murangwa Yusufu ibijyanye n'ibarurishamibare mu gihugu uko rikorwa ndetse n'ibijya bivugwa ibijyanye n'ubushakashatsi bukorwa ku mibereho y'abanyarwanda ku mubare w'abanyarwanda ku bwiyongere bw'abaturage ku bijyanye no kubona imirimo ndetse no mu buzima mu burezi muri gahunda zose ibintu byo tugiye kuganira n'uyu muyobozi ni Murangwa Yusufu umuyobozi mukuru w'iki kigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare nitwa Mahoro Claudine iyi ni TV10 mbahaye ikaze murakoze kwemera kuganira natwe yego mwatangira mwibwira abadukurikiye amashuri aho mwize ariko n'ibindi bigo mwagiye mukoramo cyangwa izindi nshingano mwagize mbere yo kugera hano. Murakoze nitwa Murangwa Yusuf ndi umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare nigiye Bugande primaire secondaire n'icyiciro cya mbere cya université icyiciro cya kabiri cya université nakigiye mu Bongereza imirimo yanjye yose hafi nayikoreye hano mu Rwanda nabanje gukora mu Minisiteri y'Umurimo aho nari nshinzwe ibarurishamibare ry'umurimo n'igenamigambi aho ni kuva mu mwaka w'ibihumbi 2003 kugeza mu 2006 hanyuma nza muri iki kigo ntangira naho gukora ibarurishamibare ry'umurimo nyuma yaho mu 2009 mba umuyobozi mukuru. Yego inshingano z'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare zifite uko ziteguye ni ikigo kigira uruhare mu igenamigambi ry'igihugu muri gahunda za leta ubundi inshingano z'iki kigo ziteye zite? Inshingano z'iki kigo ziteye mu buryo butandukanye. Uburyo bwa mbere dushinzwe gukora ubushakashatsi bushingiye ku ibarurishamibare leta ikoresha mu igenamigambi. Icya kabiri dushinzwe ni uguhuza ibikorwa byose bya leta by'ibarurishamibare mu gihugu. Icya gatatu dushinzwe kubaka ubushobozi bw'igenamigambi bujyanye n'ibarurishamibare mu kuritegura ariko no mu kurikoresha mu nzego zose za leta. Tukaba tunashinzwe no kugira inama leta mu bijyanye n'ibarurishamibare. Muri izo nshingano zo kugira inama leta ariko n'abikorera nabo tubagira inama iyo dutangaje imibare abikorera muri private sector bifuza kwikoresha ababyifuza baratugana tukabagira inama y'uburyo bakoresha ibarurishamibare. Yego uburyo ubushakashatsi bukorwamo mu mibare kugira ngo mugere ku kintu runaka mu mibare ikizere cy'ubuzima ibijyanye n'uko mu burezi bihagaze mu buzima mu byiciro bitandukanye n'ubushakashatsi bukorwa gute n'ubwo wenda bijyanye n'ibyiciro ariko n'ubushakashatsi bugera kuri buri muturage cyangwa se kuko hari aho tujya twumva mu bushakashatsi ugasanga yavuze ati nge ntabo nigeze mbona ntibambajije bigenda bite? Navuga ko ubushakashatsi dukora cyane cyane bijyanye n'icyo kibazo ubajije bukorwa mu buryo bubiri. Hari ubushakashatsi dukora tugera ku bantu bose. Ubu bushakashatsi tuwita recensement. Urumva ntabwo byoroshe bitwara igihe kinini kubitegura bigafata n'amafaranga menshi cyane kugira ngo tushobore kugera ku bantu bose. Ubundi buryo bwo gukora ubushakashatsi bw'ibarurishamibare nicyo mu cyongereza twita sample. Duhitamo ingo cyangwa abaturage bahagararira abandi mu kubakoraho ubushakashatsi. Ubonaho ni ubuhanga buhanitse cyane bumaze imyaka myinshi cyane, bumaze hafi imyaka yose abantu kuva igihe abantu batangiye kugira imiyoborere n'imitegurire ya za gahunda ubu buryo wagiye bubakwa.
iyo twahisemo neza dukoresheje ubuhanga bugomba gukoreshwa, abantu tuba twahisemo cyangwa ingo tuba twahisemo zihagarira abandi kandi bikava mu bushakashatsi bwiza. Ni uburyo bubiri bukoreshwa, ingero zirahari. Iyo turimo gukora ibarura rusange ry'abaturage turikora buri rimwe mu myaka 10 tubara abantu bose, ahandi tuvuga ngo u Rwanda rufite abaturage umubare runaka. Icyo gihe tubara abantu bose, abari mu bitaro turababara, abari mu rugo turababara, abagiye mu mahanga ariko bazagaruka nabo turababara, bose turababara. Si abantu gusa, buri rimwe mu myaka 3 tubarura business zose zo mu gihugu. Tubarura business nini, tubarura business ntoya, tubarura abantu bose bakorera mu masoko, tubarira abantu bose bakorera mu bikari by'ingo zabo cyangwa botike to muri quartier to ku rugo. Babandi na RDB ishobora kubitazi, bariya bose na RDB itareba, bose turababarura. Ingero zijyanye n'ubushakashatsi dukora bushingiye ku ngo zimwe tuba twahisemo, urugero ubu buri mezi 3 dukora ubushakashatsi bujyanye n'umurimo. Icyo gihe tuhitamo ingo nkeya zihagarariye izindi, ariko tugenda tuzihindura buri mezi 3. Ubushakashatsi ubu tubukora buri nyuma y'amezi 3, tugenda tuzihindura. Izo twarebye iki gihembwe amezi 3 sizo tureba ayandi mezi 3 kugira ngo tugende dufata ishusho ritandukanye mu gihugu. Ubushakashatsi bujyanye n'uburumbuke, hari ubushakashatsi dukora witwa demographic and health survey bujyanye n'imiterere y'ibijyanye n'ubuzima n'uburumbuke, nabo duhitamo ingo nkeya zihagarara izindi, kandi uburyo bwose twakoresha buba ari uburyo bwizewe buteguwe neza. Ubwo bwo bukorwa nyuma y'igihe kingana gute? Nyuma y'imyaka 5. Yego. Kugeza uyu munsi mu bushakashatsi buhari bukorwa mu byiciro bitandukanye nk'uko mutubwira hifashishijwe uburyo bushoboka, imbogamizi nizihe kuri iki kigo kugira ngo byabeyo, kuko ubushakashatsi burarangira ibyavuyemo bikerekanwa hakabaho kugira inama no kubishyira mu bikorwa, imbogamizi muri urwo rugendo rwose? Ntabwo navuga ko ntabwo nabyita imbogamizi, ariko nta kazi gakorwa wenda katafite uburemere. Nabyita uburemere kuruta uko nabyita imbogamizi, kubera ko akazi dukora k'ibarurishamibare ni akazi buriya abantu benshi bamenya ubushakashatsi iyo twabutangaje cyangwa igihe twabasuye nko mu rugo, ariko inzira yo gukora ubushakashatsi ni ndende. Tubanza tukicara tukagerageza kumva neza ubushakashatsi dushaka gukora n'impamvu yabwo. Rero aho ngaho hararemereye cyane, nta nubwo tubikora turi twenyine. Nimba ari ubushakashatsi bujyanye n'ubuzima, tugomba gutegura tugafatanya n'izindi nzego, urugero Minisiteri y'Ubuzima, tukamenya neza icyo dushaka gukoraho ubushakashatsi. Urumva aho ngaho iyo tutagiteguye neza ubushakashatsi bushobora gukorwa nabi. Iyo twagiteguye neza icyo dushaka kumenya tukagisobanukirwa neza, icyo gihe bigenda neza. Twarangiza tugatunganya neza ibikoresho tuzakoresha mu bushakashatsi. Ibikoresho ni byinshi. Ibikoresho ubu ngubu tusigaye dukoresha za tablet, dukoresha imashini. Mbere twakoreshaga impapuro mu buryo bw'ikoranabuhanga. Mu buryo bw'ikoranabuhanga tugategura neza ikoranabuhanga, nabyo biba bisaba ubuhanga, bisaba n'igihe kinini. Twamara kubitegura tugategura abantu tuzakorana nabo. Gutegura abantu naho cyane cyane bazadufasha kujya gushaka amakuru, nabyo ni akazi kafata umwanya kandi karemereye. Iyo abantu batateguwe neza
nta makuru meza bazana. Tugomba kubategura bagasobanukirwa neza ubushakashatsi dushaka gukora, tukanabategura uburyo bagomba kugana abo bari busaba ayo makuru. Bagomba kubasobanurira neza, bakitwara neza, rimwe na rimwe bakihangana. Hari igihe ujya gusaba umuntu amakuru ugasanga afite imirimo, urihanganaho gato ukamusobanurira, akaguha rendezvous cyangwa akaguha umwanya. Ibyo nabyo biraremereye. Twarangiza tugategura abaturage. Akenshi tubinyuza ku maradiyo, akenshi tubinyuza mu bayobozi b'inzego z'ibanze. Twarangiza tugategura abaturage tukabategura, akenshi tubinyuza mu maradiyo, rimwe na rimwe tukabinyuza mu bayobozi b'ibanze, bagasobanurira cyane cyane ingo turi busure akamaro k'ubushakashatsi. Akamaro k'ubushakashatsi twarangiza tumaze gutunganya neza no gutegura abaturage ubushakashatsi twabukora. Iyo process yose yo gutegura hari igifata amezi 6, hari igifata umwaka, hari process ndende cyane, hari igifata n'imyaka 2-3 cyane muri gahunda iyo tugiye gukora n'ingaburo rusange bifata hafi imyaka 3. Yego, kugira ngo abantu bategure icyo gikorwa cyose ari ubushakashatsi buzagende neza n'ibizavamo bizabe byizewe. Ariko se igihe habonetse ikibazo hagati aho, ibibazo bijya bimo ni nkabyo ndi kwita imbogamizi, ariko challenge mbyite gutyo, ni ibiki bijya bituma bisaba izindi mbaraga zirenze izari zateganyijwe? Ibibazo bishobora kuboneka, ariko imbere y'uko dukora ubushakashatsi tuba twaragerageje gutegura kugira ngo ibibazo nk'ibi bibaye ubushakashatsi nabwo bukunda. Urugero, iyo tudateguye amafaranga ahagije yo gukora ubushakashatsi, cyane cyane n'ubushakashatsi rimwe na rimwe ukagenda umwaka wose, iyo ukora amezi 6 amafaranga agashira, nta kibazo gikomeye cyane. Bakubwizita nazo aho zuzuye. Urumva imbere y'uko dutangira ubushakashatsi nyuma kuba twarabiteguye neza ku buryo icyo kibazo cy'amafaranga tudahura nacyo. Iyo tugiye gukora ubushakashatsi wenda abaturage bakanga gusubiza, nabo hari ikibazo, kandi hari igihe bigeze gushaka bitewe n'imyumvire cyangwa imyemerere babonamo, ariko kubera ko turacabimenye kare turabategura bakabyitabira. Ikindi, hari igihe ushobora gukora ubushakashatsi utamenye neza ikibazo cy'ubushakashatsi ushaka kujya gukora. Iyo utabiteguye neza ushobora kujya gukora ubushakashatsi situasiyo ikubitereka mutungo atari byo wari witeze. atari byo wari witeze. Mu nshingano tuba dufite inshingano zo kugerageza ku buryo bwose bushoboka kugira ngo tunatungure. Niyo mpamvu navuze ko kandi iyo tubimaze n'igihe tukabigiramo uburambe, ibyo byose tuba tubizi ku buryo tubyita ko rimwe na rimwe byaba ari uburangare tujya gukora ubushakashatsi ibintu nk'ibyo bikadutungura bikangiza ubushakashatsi. Ntabwo dukunze guhura n'ibintu bituma ubushakashatsi buba. Yego, kimwe mu bintu bikunze kugarukwaho cyane ni ibijyanye n'ubushakashatsi bukorwa ku bwiyongere bw'abaturage. Umubare umugore uyu munsi abarirwa abana abyara, uyu munsi ubwiyongere bwo abana bavuka mu gihe cy'umwaka, ni ikibazo mwagiye mushyiraho na komantere n'ubundi kuko kigenda n'ubundi kikagera no ku burezi, ku buzima, ku bikorwa remezo. Musesenguye ikibazo mu bushakashatsi n'ikibazo mu myaka 20 dukomeje kuri iyi rate cyangwa kuri ubu bwiyongere, bizagenda bite mu bushakashatsi mufite n'ubundi?
akenshi gutangaza amakuru ajyanye n'uburumbuke. Muri kuri mu nshingano zikomeye dufite n'ubushakashatsi bujyanye no kumenya abaturage umubare wabo, uburumbuke n'ibijyanye nabyo, biri mu bintu dushinzwe. Kandi uburumbuke bufite isano hafi cyane n'iterambere. Muri nkoreshamibare n'igenamigambi, uburumbuke bari buke. Ikibazo byaba ari uburumbuke butajyanye n'ubushobozi cyangwa uburumbuke butateguwe neza. Urugero, mu myaka ubu hafi ya 20, nuvuga ko mu mwaka ya 2030, nuvuga ko mu mwaka w'ibihumbi 2050 ntabwo navuga ko ari bibi, ariko byazaba ari bibi mu gihe bidateguye neza, cyane cyane abana barimo kuvuka bakavurwa neza, bakagaburirwa neza, bakigishwa neza, kugira ngo bazatanga umusaruro muri icyo gihe. Iyo turebye kuva mu myaka 20 ishize, uburumbuke burimo buragabanuka. Uburumbuke burimo, umuvuduko w'uburumbuke burimo buragabanuka. Mu myaka 20 ishize, mu mwaka w'ibihumbi 2000, umunyarwanda, umubyeyi muri rusange yabyaraga abana 6, 7. Ubu imibare igaragaza ko turimo kugana ku bana 4. Hari igihe leta yigeze gukangurira abaturage abana 3. Ni gahunda twebwe iyo tubibona turimo turayigeraho. Twari tugarutse ku bijyanye n'ubwiyongere bw'abaturage, uburumbuke, ariko byateguwe neza. Mwari mutubwiye ko mu bihumbi 2050 bishoboka ko umubare w'abaturage bari mu gihugu cy'u Rwanda ushobora kuba wikubye 2. Ni iki cyaba gikwiye gukorwa? Byazaba ikibazo ari uko ni ibiki byaba bidahari bigahinduka umutwaro ku gihugu, ubwo bwinshi bw'abaturage, cyangwa se kuba bakwiyongera ubwabyo bikaba ntacyo bitwaye? Nuko byagenda gute muri circonstances zombi? Navuga ko ari ibintu bitatu. Bigenze neza nta kibazo, nawe nakongeraho icya 4. Ndavuga impamvu nongeyeho icya 4. Bitatu bya mbere ni ukuvuga ko uburezi, abana ubu ngubu bavuka muri iyo myaka bazaba bafite imyaka 30. Abana ubu ngubu bafite imyaka 3, 5, 10. Icyo gihe bazaba bafite imyaka 35, imyaka 40, bazaba bagejeje mu gihe cyo gukora. Rero uburezi ni ingenzi cyane. Abana bagomba gutegurwa neza cyane ku buryo icyo gihe bazaba ari abantu bafite ubuhanga n'ubushobozi bwo gukora. Icya kabiri ni ubuzima bwiza. Ubuzima bwiza cyane cyane imirire, ariko no kutarwara, kugira ngo icyo gihe bazaba ari abantu bafite ubuzima bwiza bashoboye gukora. Icya gatatu ni amahirwe. Ni amahirwe cyane cyane ajyanye n'ubukungu. Ni ukuvuga ko igenamigambi ryose ririmo gukorwa ubu rigomba kuba ritegura igihugu kugira ngo icyo gihe hazabe hari amahirwe menshi, kugira ngo abantu bose bazaba hari icyo gihe, cyane cyane urubyiruko, bazabe bafite amahirwe. Iyo bintu bitatu iyo bikunze, mu by'ukuri nubwo twakwiye kuba inshuro 2, nubwo twakwiye kuba inshuro 5, nta kibazo cyaba gihari. Kandi hari ibihugu bifite abaturage benshi
ariko kubera ko batanga umusaruro nta kibazo cyaba gihari. Ariko iyo bidahari bihita biba ikibazo gikomeye cyane. Icya kane kijyanye n'imiterere y'igihugu cyacu. Icya kane kijyanye n'imiturire. Niyo ko icyo gihe tugomba kuba dutuye neza kugira ngo haboneke aho twakorera byose twifuza, duture neza, tubone n'aho tuzajya dukorera, tubone n'aho tuzajya duhinga, ibyo byose bihwane. Kandi hari ibihugu byinshi bifite ibihugu bitari binini cyane, ariko kubera kubitegura neza bikunda. Ibihugu byose za Japan, Singapore, Netherlands ni igihugu gito gifite abaturage benshi, ariko bafite umusaruro uri hejuru cyane mu byose, mu buhinzi, mu bworozi, mu nganda, mu serivisi. Niyo ko ibyo bintu bine bikunze nta kibazo twagira. Wenda sinzi niba uko mwabishyize ku murongo ariko byakurikirana kugira ngo bigende neza. Ariko icya kane ubundi nicyo usanga abantu ahubwo muri politiki cyangwa mu mvugo zagiye mu minsi ishize ariyo yakoreshwaga, tubyare bakeya mu baturage, aribyo bivuga kuko u Rwanda ari ruto, kuko igihugu ari gito tutabona aho dukwira. Ahubwo mu gihe byategurwa neza ntabwo mu by'ukuri cyaba ari cyo kibazo. Ni nkako mubibona? U Rwanda ni runini, ntabwo navuga ngo twabuze aho tuzaba cyangwa ntabwo ari cyo kibazo. Icyo cyaba ari ikibazo ibindi tutashoboye kubikora neza, ariko tubikoze neza rwose twese twabona aho tuba, n'abazavuka bazabona aho baba. Twakwikuba kabiri kandi tugakora, twakwikuba n'inshuro 10 tukabona aho tuba. Ariko kubera ko bitoroshe n'uburyo buhari atari bwinshi cyane, niyo mpamvu haba hakenewe ubushishozi kugira ngo duhuze neza uburumbuke n'ubushobozi buhari n'ibyo dushobora gukora. Niyo mpamvu tutahita tuvuga ngo twikuba inshuro 3 cyangwa 10, ntabwo byaba ari byo. Tugomba kubikurikirana. Yego, uyu munsi rero turi hehe? U Rwanda rufite ibibazo bigaragara bikunze kugarukwaho mu burezi, mu buzima, imirire, abana bafite ibibazo by'imirire mibi, mu burezi. N'ibyo byose hari ibyo bagarukaho, ugasanga nko mu mashuri abana bariga ari benshi, ko bageze igihe cyo kwiga dufite ibyumba by'amashuri bike. Hari uko kwiyongera ariko bitagendana na bya bintu bine n'ubundi mwagarutseho. Uyu munsi dufite ikihe kibazo, cyangwa ni he hari hatazamukana n'ibindi uko bizamuka? Wenda hari icyo nshaka gusobanura. Ku isi hari ibihugu nashyira muri kategori ebyiri. Hari ibihugu byamaze gutera imbere, bifite umutungo mwinshi, bifite n'ibintu byinshi byamaze kujya ku murongo, nubwo nta gihugu buriya kitagira ibibazo, ariko ibyo bihugu birahari. Hakaba n'ibihugu biri mu nzira y'amajyambere, ni naho u Rwanda ruri. Impamvu twitwa igihugu kiri mu nzira y'amajyambere ni kubera ko hari imbogamizi nyinshi tuba tutarakemura ngo zirangire, z'ubukungu ariko n'imibereho. Umbaje ikibazo cyiza, ese u Rwanda turi hehe, tuhagaze gute? Njyewe navuga ko mu bice bitandukanye by'ubuzima bw'igihugu, byaba ari uburezi, byaba ari ubuhinzi n'imirire n'ibijyanye nabyo, byaba ari ubuzima, byaba ari imiturire. Sinzi imyaka yawe, sinzi uko ingana, ariko ntabwo uri muto cyane nubwo udakuze cyane. Imiturire yo mu Rwanda mu myaka 5-10 ishize imaze guhinduka cyane. Navuga ko mu nzego hafi ya zose, mu bice byose, mu byiciro bitandukanye, icyo imibare igaragaza ni uko iterambere ririmo riragenda riba ryiza kandi ririhuta, ariko bitavuze ko nta bibazo bihari.
tureba urugero mu burezi, hari ibintu byinshi cyane byakozwe mu burezi, ariko turanabizi ko hari ibindi byinshi cyane bitarakorwa cyangwa bigomba gukorwa bihuje n'uburumbuke. Ubu ni ukuvuga ko ubu urugero buri mwaka havuka abana hafi 300,000. buriya abana ni beza ariko abo bana bavuze ko akarere kamwe ko mu Rwanda ubu kaba gatuyemo abantu hagati y'300,000 na 400, kandi havuka abana hafi 340 buri mwaka. Buri mwaka havuka akarere ko mu Rwanda. Niyo mpamvu mu myaka 30 haza havutse utundi turere 30 twikube kabiri. Bivuze ko uko abana bavuka niko tugomba kubashakira abaganga, niko tugomba kubashakira amashuri, niko tugomba kubashakira ibyo tubagaburira. Nimba wari umubyeyi ushoboye guhinga hegitari imwe, nubyara undi mwana, nimba wari ufite umwana umwe ukeneye guhinga hegitari imwe, nubyara undi mwana uzahinga hegitari ebyiri. Nubyara abana babiri uzahinga hegitari 3. ni ukuvuga ko uhitamo, ese ndababyara ziriya hegitari zirahari? Nimba zidahari niho urababyara bazasonza. Urababyara abaganga bazaboneka, nimba batabonetse niho ko abana bazarwara babure ababavura. Nimba abarimu badahari abana bazavuka abarimu ntibaboneke. Nyuma y'imyaka 20-30 bidutere cya kibazo twavugaga, ariko nta nubwo bizategereza imyaka 20-30. Iyo umwana yavutse akabura umuganga, ikibazo ahita ahura nacyo ako kanya, ntabwo bitegereza imyaka 20. Rero kugira ngo bigende neza, nimba wabyaraga 6 cyangwa 7 nk'uko byari bimeze mu myaka 20 ishize, iyo tuba dugikomeza kubyara 6-7 tutari kuba dufite ibibazo bikomeye cyane. Ariko kubera ko uyu mubare waragabanutse, n'ibibazo bigenda bigabanuka kubera ko uburyo bisaba bwo gukemura ibyo bibazo buba bukeye. Rero kugena neza uburumbuke ni ingenzi cyane. Inama mugira cyane ko ni ikibazo kireba igihugu, ni icyemezo cyangwa se umwanzuro ugomba gufatwa ku rwego rw'igihugu. Inama yanyu bari yihahangaha, mu by'ukuri n'iki gikwiye gukorwa? Inama yacu buriya mu nshingano dufite inshingano yo kubwira leta inama mu ibarurishamibare. Ntabwo dufite inshingano yo kubwira leta ibyo igomba gukora muri politiki, kubera ko bisaba ubushishozi buhambaye n'izindi nzego zitari twebwe twenyine. Ariko njyewe iyo mbirebye mbona leta ikurikije imibare dutangaza, ndabona umurongo leta itanga mu bijyanye n'uburumbuke ari umurongo mwiza. Kubera iki? Icya mbere, leta ishishikariza ababyeyi kugira responsibility, sinzi niba responsibility nayita gute mu Kinyarwanda, kugira ubushishozi mu rubyaro bashaka bifuza. Nta na rimwe leta irabwira ababyeyi ngo ntimubyare. Hari ibigo bimwe na bimwe babikoze kandi ntabwo ari byiza, ariko leta kandi ikabwira ababyeyi ubyare abo ushaka kurera. Nuko aho umubyeyi yisuzume cyangwa ababyeyi bisuzume mu bushobozi bafite, ariko ubushobozi bwa mbere bwo kurera ni ababyeyi. Leta iza yunganira, ariko ababyeyi nibo ba mbere. Icya gatatu, leta ibinyujije muri Minisiteri y'Ubuzima
yashizeho uburyo bwinshi bwakwifashisha mu gufasha ababyeyi bashaka kugena neza urubyaro bashaka. Urumva ibyo bintu byose leta irabikora kandi umusaruro uragaragara. Ni ikiganiro The Interview muri gukurikira, ni ikiganiro twagiranye n'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare ni Murangwa Yusufu. Mwakoze nanone mu bijyanye n'igenamigambi cyangwa ibarurishamibare ariko mu bijyanye n'imirimo. Uyu munsi dufite ikibazo nacyo kimaze kuba abantu bose barakivuga, ahantu henshi umuntu aracyumva, kijyanye n'ibura ry'imirimo, akazi. Mu mibare hari ibitangazwa, hari ibigaragara, ariko uyu munsi hari nk'ikintu cyitwa wenda akazi karabuze, ariko noneho icyizere cy'akazi cyangwa cyo kuguma ku kazi umuntu aragafite, ariko hari ababonye ko gahara ari gake n'abagashaka ari benshi. Niba tubona uyu munsi post imwe iriho abantu 1000, ugafite nyine nawe agakora ahangayitse. Mukurikije uko mwabikozemo no mu myaka ishize, iki kibazo cyo mwe mubona giterwa n'iki, cyakemuka gute, cyamubibona mute? Mu by'ukuri ikibazo kirahari, haba mu ibarurishamibare kiragaragara, ariko no mu buzima bwacu busanzwe. Buriya ibarurishamibare rigomba guhura n'ubuzima busanzwe, kandi ahangaha birahura. Ibarurishamibare rigaragaza ko hafi 15% by'abanyarwanda bifuza akazi ntako bafite. Ni umubare munini. Ikibitera ni ibintu bibiri. Ubundi ekonomi y'igihugu igomba gutegurwa imyaka myinshi cyane. Ekonomi y'igihugu igomba gutegurwa imyaka 50. Ekonomi zimwe na zimwe zitegurwa imyaka 100. Nkaza ekonomi za Japan, za ekonomi z'Abanyamerika, z'Abanyaburayi, mu mwaka w'igihumbi na 800 bari Abanyaburayi bose icyo gihe bateguraga ubukungu bwabo. Bazaga muri Afurika bakayora ibyo bayora, bakajyana iwabo, bagategura inganda zabo, bagakora ibiki byose. Urumva ni imyaka myinshi cyane. Rero mu Rwanda mu by'ukuri sinavuga ko tumaze n'imyaka irenga 20 dutegura neza ubukungu bwacu. Mbere ya jenoside yakorewe Abatutsi, icyo gihe bavuga ngo umurimo n'ubuhinzi, ibindi ni amahirwe. Urumva ntabwo twavuga ko twateguraga icyo gihe. Ubu ngubu navuga ko kuva mu mwaka w'2000 gahunda zo kunoza ubukungu n'ibiki byose zaratangiye. Kuba ubu ngubu tuhagaze uko duhagaze, nubwo tutavuga ko tunyuzwe, ariko ntabwo ari bibi cyane. Nuvuga ko tukeneye indi myaka, niba bindi twavugaga, indi myaka 10, 20, 30. Ubu nitugeza muri 2050 tukaba tutarakemuye ibibazo, bizaba ari ikibazo gikomeye cyane. Icyo nicyo cya mbere. Icya kabiri, gutegura neza abantu bagomba gushaka imirimo bijyanye n'amahirwe ahari. Umuntu ashobora kujya kwiga gestion, ntiyige ubwubatsi, kandi nta bakozi bashinzwe gestion dushaka, ahubwo turashaka amazu yo guturamo neza. Akazi kakabura kandi gahari. Umuntu ashobora kujya kwiga ibintu bya sociali, ntiyige ubuhinzi, kandi ahantu hose dutera amaso mu Rwanda ni amasambu n'imirima. Akabura akazi ka sociali, nako ubuhinzi akakabura kandi gahari. Ni ukuvuga ko igikenewe gukorwa ni ugutegura neza
cyane cyane urubyiruko ibyo biga kugira ngo tubategure kugira ngo babone akazi. Aho niho ruzingiye. Ni ubwo n'indubo gutegura neza. Ubwo ntanze kuvuga ninde kubera ko ni bose. Icyambere ni ababyeyi batanga amafaranga buri munsi abana babo kujya ku ishuri, bagomba gufata umwanya bagashaka amakuru bakamenya neza ibikenewe. Icya kabiri, umwana cyane cyane umaze kubyiruka, ugeze muri segonderi, ugiye kujya muri university, ugomba guhitamo neza. Icya gatatu, na leta yabigiramo uruhare, na leta cyane cyane mu gutanga amakuru no gutanga umurongo, ibyo bintu byose. Ubu navuga ko bitangiye, byaratangiye, ariko kubera ko twatangiye dutinze bizadufata umwanya mbere yuko tubikemura byose. Muri uyu munsi ko ibibazo biriho uyu munsi biravugwa, wenda turi gutegura kugira ngo mu myaka 30-20 icyo kibazo kizabe cyaragabanutse, ariko si uyu munsi kuko n'ubundi biriho, tubirimo, ako kazi ntigahari. Urubyiruko ni hejuru ya 50% by'abaturage bafite, turi kuri 15% badafite akazi. Uyu munsi rero, igitangaje, abo numva babigiramo uruhare rukomeye kuruta abandi n'abikorera, ni private sector. Nta gihugu na kimwe kigeze gitera imbere gishingiye kuri leta yonyine, ntabwo bibaho. Leta ifite umubare w'abakozi ikoresha ntujya wiyongera cyane. Nimba ari bameya bazaguma ari 30, nimba ari abaminisitiri bazaguma ari 20, n'abakozi babakorera bazaguma umubare wa wundi. Ariko abikorera abanyarwanda bagomba guhaguruka bagahanga imirimo, abafite amafaranga bakayashora, ariko bagashora mu bintu bitanga umusaruro kugira ngo abantu babone akazi, cyane cyane n'abikorera. Yego. Iyo mukora mu bijyanye n'ubushakashatsi no gushyira imibare ahagaragara, hari imibare tubona mpuzamahanga ikaba yarakozwe no ku Rwanda rurimo cyangwa ibihugu n'u Rwanda ruherereyemo, mu karere cyangwa mu gice runaka. Hari imibare iza ikanyurana n'iyo mwakoze, cyangwa se ikavuguruza indi yari ihari, cyangwa iyo ikabitemera reality cyangwa ibyo abantu bandi babona. Ntabwo dukunda kumva wenda muvuga nk'ikigo gishinzwe n'ubundi barurisha imibare ko hari ibyo mutemeye muri raporo yasohowe n'ikigo runaka, ariko nk'umuyobozi w'ikigo cy'ibarurisha imibare, tubwire kuri experience yanyu, cyangwa iyo nk'iyo raporo isohotse mukayibona ko kuvuga ibintu n'ubundi mwakozeho bitandukanye n'ibihari, mubyumva mute? Navuga ko biterwa n'ibintu bitandukanye. Icya mbere, ubushakashatsi dukora mu Rwanda cyangwa mu kigo nyoboye, hari ibipimo cyangwa uburyo ubushakashatsi bugomba gukorwa buba bwarumvikanyweho ku rwego mpuzamahanga, kandi niyo tugomba gukoresha. Rero iyo tubukoze, ubundi wese wagombye gukora ubushakashatsi nk'uwo twakoze akoresheje ibipimo nk'ibyo ngibyo, twagombye kubona ibintu bimwe. Kubera iki bitandukana rero? Impamvu ya mbere, kugira ngo ukore ubushakashatsi ugomba kuba sur place. Bya bindi ndagusobanuriye uburyo dukora ubushakashatsi. Rero turi sur place, turicaye, dufashe umwanya, y'amezi 6 nakubwiye, umwaka umwe wose nakubwiye, hari ibintu byinshi twitondeye. Niba tugiye gukora ubushakashatsi bujyanye n'ubuzima, tuhamagaye n'abantu bashinzwe ubuzima, ibibazo twabirebye neza, dukoze ubushakashatsi. Urumva
uwundi muntu waba utari sur place udahari ari mu kirere ahantu ubushakashatsi yakora mwana gase ntabwo bishoboka. Akenshi hari abakora ubushakashatsi batageze kuri tele bashingiye, nta nubwo navuga ko ari ubushakashatsi, bashingiye ku yandi makuru atajyanye n'ubushakashatsi. nawe biba bifite impamvu. Hari abakora ubushakashatsi, hari abakora za raporo bashaka gukora raporo kugira ngo babone akazi bakora. Urumva icyo gihe bafata amakuru hirya no hino bagashyira hamwe bagasohora imibare kugira ngo babeho. Iyo mibare ikanyurana n'ibyo tuba twakoze. Kenshi nubwo uvuze ko tutajya tubivuguruza, kenshi tujya tubivuguruza bakanabihindura bigahura n'ibyo twebwe tuba twakoze. Abakorana natwe hafi nk'ubu nka Banki Mondiale, nka IMF, nka UN, nk'abandi bose abakorana natwe hafi kubera ko baba bazi neza ubushakashatsi uko tubukora. Akenshi tuba twanafatanyije nabo. Ntabwo birirwa bakora ubundi bushakashatsi, bafata ibyo twakoze kubera ko baba babona ko bikoze neza bikaba ari byo bashingiraho. Hakaba abandi rero kandi muri ibi bihe nibinavuga ko byeze. Hari abandi baba bashaka gusa guharabika, bafata ibintu byakozwe neza bagashaka kubicyurika, nabo barahari. Kandi bo numva uretse gusa kuvuga ko ibyo muvuze atari byo kandi twarabivuze, n'izindi nzego twanazo nka Banki Mondiale ejo bundi yasohoye statement nibabwira ko ibyo muvuga ntabwo ari byo. Bo bariho kandi bazahoraho kubera ko fake news, ubu hari ikintu cyitwa fake news kimaze kugerwaho. Ni ikibazo ariko tuzajya tuhangana nacyo uko kizaba kiza. Ariko njye inama nagira abantu nuko ibyo batabiha amatwi cyane kubera ko nta shingiro biba bifite. Akenshi usanga abakora ibyo byo kuvuguruza cyangwa se kuvuga ko imibare itangwa atariyo, bavuga ko ikigo cyangwa se u Rwanda muri rusange ruhimba imibare cyangwa se rukora imibare imwe n'imwe bitewe n'inyungu zindi, ariko mu by'ukuri atariyo mibare nk'iyo twavugagaho y'ubushize ijyanye n'imibare y'ubukene, ibarurishamibare ku bukene mu Rwanda ko atariyo. Kuvuga ngo u Rwanda rwaba ruhimba imibare ntabwo ari byo. Ndabaho urugero. Imibare dutanga nk'ubu ku bijyanye n'ubukene, tuvuga ko ubukene abanyarwanda 38% ko bakenya. Imibare ntabwo ari mutoya, kandi iyo tuvuze leta itishishikara itifata iyo mibare ikagerageza gukemura ikibazo uko giteye. Twaratangaje tuvuga ko abana imirire bitameze neza, ko hari imirire mibi. Gahunda z'imirire myiza zahise zishyirwaho kuva icyo gihe, urabona uko zingana. Uburezi twagaragaje ko uburezi cyane cyane kalite y'uburezi, tunagaragaza ko cyane cyane kuva muri primaire abana bajya muri secondaire ko hari ikibazo. Murabona campaign zihari. Rero nta nyungu mu Rwanda cyangwa nta nyungu nk'ikigo kibarushamibare twaba dufite kubesha imibare, kubera ko ni nkaho twaba twibesha, ntitwamenya n'icyo dukora. Ariko kandi iyo habaye intambwe nziza yatewe, nabyo ni byiza kwigaragaza kubera ko intambwe nziza abantu bayikuramo isomo, bigaragaza ko ibyo twakoze byatanze umusaruro, reka dukore nkabyo cyane. Iyo twanagaragaje ko hari intambwe twateye, nabyo ni byiza cyane. Rero abo baba bashaka gufobya, ntabwo baba bashaka ko hari n'intambwe nziza tugaragaza, nabo baba bifuza ko tuvuga ibimeze nabi gusa, kandi nabyo ni byinshi tugaragaza. Ariko n'ibimeze neza nabyo ni byinshi, kuko aho tuvuye ni kure. Tujye tubona nko mu nzego z'ibanze, nko mu mihigo cyangwa n'izindi gahunda bagiramo, ugasanga hari terme yamaze kumenyekana yo gutekinika. Donc hari uburyo bitewe n'umuhigo runaka
meya cyangwa umuyobozi w'umurenge yagombaga kugeraho akavuga ati tugomba kubigira gutya, akavuga ati abaturage banjye bari kuri uru rwego. Nk'icyo ni kimwe. Ese igihe dufite abayobozi bameze nka gutyo, cyangwa se ingaruka zihari igihe koko bikozwe mu buryo bwo kubeshya, mu by'ukuri atari byo bihari, ingaruka zibizihe? Ingaruka kandi ahantu hose hari abantu bakora, ntihabura umuntu umwe ubesha cyangwa abantu babiri babesha, ntabwo bijya bibura. Ni ku isi hose, no mu kazi ureke na leta, no mu nzego z'abikorera bose ashobora kuguha akazi ugashaka kumubesha. Ariko icy'ingenzi, ese umurongo wa leta ni umurongo umeze ute? Umurongo w'ubuyobozi ni umurongo umeze ute? Aho byagiye bigaragara, leta yarabihagurukiye, ubuyobozi bw'igihugu bwarabihagurukiye. N'ubu amategeko arakaze cyane. Nk'uwo muntu ubesha imibare yanafungwa, aramutse bigaragaye ko yabibesha bishaka kugira ngo ayobye, yabihanirwa cyane. Kandi kuba binavugwa kuva aho ubuyobozi bw'igihugu bubivuga, bukavuga ko n'ako gato gahari katagomba kuba gahari, ni ikimenyetso cyiza. Ahandi bashobora kubikora bakabiceceka, bakabifata nk'aho ariko bimeze, ariko siko bimeze. Icyo kibazo ni ikibazo kirahari, ariko ni gito. Umurongo w'igihugu ntabwo ari umurongo wo kubesha imibare. Bijya bishoboka ko cyangwa bibaho ko hari imibare igaragara nyuma y'ubushakashatsi nk'uko mwari mubyiteze, ko batubwiye ko bigomba guhura n'uko byateganywaga, ariko bikaba ari nk'ibintu biteye ubwoba, byite gutyo, bishobora gukura umutima abaturage, cyangwa se n'ubundi ari ikibazo gishobora gukemuka nk'uko mwavuze muti wenda mu burezi cyangwa se ubukene, imibare ivuyemo wenda ibyo ni binini ariko ikaba ari minini, mukaba wenda mwabigeza kuri leta mu buryo bwo kubagira inama, hakagira n'igikorwa, ariko bitabaye mu public cyangwa buri wese abimenye. Bijya bibaho? Mu by'ukuri nta n'ikintu cy'ibanga gihari mu byo dukora, nta kintu cy'ibanga gihari, kandi nta kintu giteye ubwoba cyakagombye kuba gihari, kubera ko ikintu cyose kiba cyabaye biba bifite n'impamvu. Nabahaye urugero, nimba uyu munsi hari abatarimo kubona akazi, hari impamvu nk'igihugu ntabwo twigeze twitegura igihe kinini, imyaka 50, abandi bitegura imyaka 100. Nta makosa yandeze. Wavuga ko hari amakosa ya meya runaka, wavuga ko hari amakosa ya minisitiri runaka, ntabwo wavuga ko hari amakosa y'umuntu. Ahubwo icy'ingenzi ni uko ikibazo kimenyekana, hagatangira kujyaho ingamba zo kugikemura. Ndavuga urugero, ejo bundi twatangaje ko ubukene butagabanutse ku buryo bufatika. Nibwo bwa mbere byabayeho. Impamvu twarayigaragaje, harabaye amapfa mu mwaka w'ibihumbi 2016, birakomeza mu mwaka w'ibihumbi 2017. Ni nacyo gihe twakoragaho ubushakashatsi, haba ikibazo. Ariko wenda umwaka ushize, kandi twaranabibonye mbere, ibirayi byari byarabuze biza kuboneka, imyumbati yari yarabuze iza kuboneka, hari ikibazo cyari kiri mu bijumba cyarakemutse, ibintu byinshi byarakemutse, ibigori byari byarabuze byose biraboneka. Iyo ikibazo cyakemutse, twagaragaje ikibazo, nta kibazo kiba gihari, nta bibazo by'ibanga tujya tugira leta inama. Ni ibibazo kandi kugira ngo ikibazo gikemuke, nuko leta igomba kukimenya n'abaturage bose bakakimenya. Leta ntabwo yakemura ikibazo yonyine, so ni ngombwa ko tubigaragaza. Ikibazo cy'imirire, ikibazo cyari gihangayishije, twarakigaragaje, cyane cyane imirire yo mu bana n'ababyeyi, twarakigaragaje, leta yaragihagurukiye, kirimo kirajya mu nzira nziza, nta kibazo. Nta n'impamvu ahari yo kubihisha mu gihe bireba abaturage. Yego. Mu minsi ishize nanone hari ubushakashatsi bundi bwagaragaje uko abanyarwanda, ni ubushakashatsi butakozwe namwe, ahubwo ko
usanga nka radiyo zumvwa n'amateleviziyo n'ibiganiro bikurikirwa, ukabona mu by'ukuri birimo amakosa anagaragara. Ibintu nka biriya twakomeje kuvuga abantu ku giti cyabo cyangwa se ibigo byigenga mpuzamahanga cyangwa bikorera mu bihugu runaka bikoze ubushakashatsi burabisohoye bigeze ku Rwanda barabimenye, wenda abantu babihereyeho bamwe bavuga ko hari ikitagenda cyangwa se mu Rwanda bimeze gutya. Hari igikorwa mu buryo bwo kubivuguruza wenda igihe ari ubushakashatsi wenda bundi mwe mutakoze hagakorwa ubundi bujya kuvuguruza bwa bundi? Twavuguruza ubushakashatsi wenda twavuguruza mu buryo bubiri. Iyo ari ikibazo tekinike bigaragara ko hari ikibazo tekinike bagize ku buryo twabasobanurira mu buryo buri tekinike bakanakibona bakagikosora, biba biroroshe cyane kandi bimaze kubikora kenshi. Tekinike ubwo ni nko kuvuga mu hari ibintu bahuje nabi mu ibarushamibare cyangwa hari ibintu barebye nabi mu ibarushamibare ku buryo ushobora kubabwira bagahita babikosora. Tumaze kubikora kenshi, hari raporo nyinshi zo ku rwego mpuzamahanga cyane kubera ko baba badahari. Hari icyo twita assumption, hari igihe bakora assumption bagomba gushyira muri modeli y'ibarushamibare bakabikora nabi. Iyo tubibonye tukabibabwira barabikosora. Ikibazo kiba iyo abarimo kubikora bafite izindi nyungu zitari tekinike, iyo ziri politiki, kandi birababaje ariko niko bimeze. Iyo bafite impamvu ziri politiki bagamije kuyobya, urumva ntacyo wabikoraho. Icyo dukora gusa turababwira ko ibyo mukoze atari byo, ariko niba ko nta nyungu baba bafite mu kubikosora, kubera ko iyo babikosoye baba bagaragaje ko batakoze ibikwiriye. Ntabwo babikosora ariko bigeraho nabo bikayonga bikarangira. Si ubwa mbere babikoze, barabikora bagasakuza aho baba bashaka kubesha ntibabesheke, bikayonga bikarangira. Yego. Ubushakashatsi burahenda, mwigeze kubitubwira, hari gutegurwa imyaka 15 kugera n'ukorwa mu mezi 3 ko mwagiye mubitubwira. Uyu munsi tugenda tubona ibyo u Rwanda rushaka gukora byinshi, ariko ikibazo kikaba ingengo y'imari iri limite cyangwa se ifite ahantu igarukira. Kuri iki kigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare ubushakashatsi ko burahenda, ni ibintu bigaragara cyangwa se binazwi. Icyo cyo ntabwo kijya kiba nka challenge cyangwa gituma hari ibidakorwa kandi nyamara byari ngombwa? Ubundi kugira ngo ubushakashatsi bukorwe ku gihugu haba hasaba ibintu bitatu. Muri amafaranga aza nyuma. Icya mbere ugomba kuba ufite n'abantu bashoboye gukora ubushakashatsi bw'umwuga, bako barabyigiye barabishoboye. Kubaka abantu bifata umwanya, ariko natwe ntabwo tumaze igihe gito, tumaze imyaka hafi, ikigo kimaze hafi imyaka 13-15. Nuvuga ko hari aho tumaze kugera heza tubaka ubu bushobozi. Icya kabiri cy'ingenzi cyane, ubushakashatsi bugomba kujyana n'imiterere y'ahantu ushaka gukora ubu bushakashatsi. Ubushakashatsi bukorwa muri Amerika bitewe na ekonomi yaho n'uburyo abaturage babayeho, ntabwo ari ubushakashatsi wakorera mu Rwanda. Ubushakashatsi bumwe ushobora gukunda muri Amerika, hano ntibukunde, cyangwa bumwe bugakunda hano, hariya ntibukunde. Icya gatatu hakaza amafaranga. Mu bibazo dufite sinavuga ko amafaranga arimo. Rimwe twanakwirinda no gusaba amafaranga menshi yo gukora ibintu bidashoboka nk'uko nabibabwiye, cyangwa ibintu tutabasha gukora. Ariko amafaranga si cyo kibazo, nubwo tuzagenda dukenera ayandi mafaranga arenzeho uko turushaho gutera imbere, ariko si cyo kibazo. Uyu munsi uko iminsi igenda ihita, ikigo kiriyubaka kikagira uruhare mu kubaka
cy'igihugu cy'u Rwanda mu iterambere muri gahunda zihari nk'igihugu, ariko ni izihe nabyita nk'ibyiciro, kuko muri gahunda za leta hagiye harimo gahunda na porogaramu zitandukanye bitewe n'ikibazo gihari, kugira ngo muvuge muti dukeneye, hari ubushakashatsi buhoraho, hari n'ubushakashatsi bushya buvuye ku kibazo cyagaragaye kitari gisanzwe kizwi cyangwa se abantu batari baratekereje, biba bigenze gute kugira ngo wenda nko mu myaka ingahe ishize hagaragare ko hari ikibazo cy'imirire kitagaragaye mbere, ikibazo cyagiye kizamuka? Niki gituma muvuga muti iyi gahunda ifite ikibazo, hakenewe imbaraga aha hantu, hakenewe ubushakashatsi aha? Igitangaje, ikibazo cy'imirire ntabwo twakibonye vuba, tumaze igihe. Ubushakashatsi bugaragaza icyo kibazo twabutangiye mu mwaka w'2000, turakigaragaza, turongera turakigaragaza mu mwaka w'2005, turongera turakigaragaza mu mwaka w'2010. Ejo bundi twongeye kukigaragaza mu mwaka w'2015, bifata indi ntera. Njye navuga ko impamvu zaba ari ebyiri. Impamvu ya mbere, buriya igihugu kiba gifite ibibazo byinshi, n'abagomba kugifataho icyemezo baba bahuze bari mu byinshi cyane. Mu mwaka w'2000 ndahamya ko icyo gihe wenda ntabwo cyari igihe cyoroshye, ibibazo byari byinshi, ariko uko ibibazo bimwe na bimwe bigenda bikemuka, hagira igihe na cya kibazo kigahonerwa umwanya. Buri kintu n'igihe cyacu. Ni ukuvuga ko ibibazo byinshi biba bihari, si nicyo cyonyine, hari n'ibindi bibazo byinshi, ariko bigenda bikemurwa bitewe n'uko igihe cyacyo cy'ibyo bibazo cyageze, kandi bitewe n'uko n'ibindi byagiye byoroha, kubera ko ntabwo wakemura ibibazo byose cyarimo. Hari igihe bimwe biha umwanya ibindi. Yego, turimo kugana ku musozo, ariko tutarava wenda ku bijyanye n'akazi ka buri munsi. Mukoze muri iki kigo igihe kinini, ni inshingano zitoroshye. Ni iki cyabashimishije gukorana na leta mu buryo bugira inama igihugu mu iterambere no muri vision, cyangwa mu byo igihugu giteganya gukora, mwavuga muti ibyiza mwanyura aha byagenda gutya? Muri aka kazi ni iki cyagiye kibashimisha buri gihe? Ikintu gishimishije cyane muri aka kazi, kandi n'abandi bakora mu bintu nk'ibi cyangwa abandi bafatanyabikorwa bajya bivuga ku Rwanda, iyo twakoze ubushakashatsi ikibazo kikagaragara, kandi hagaragara byinshi, ntabwo hagaragara kimwe, hagaragara byinshi. Iyo umaze igihe gito, umwaka umwe, imyaka ibiri, imyaka itatu, uhita ubona ko leta yashyizeho gahunda zo kubikemura, kandi bikagana mu nzira yo kubikemura. Ni ikintu gishimishije cyane. Yego. Hanyuma mugira akazi kenshi, birumvikana, za raporo nyinshi ziba zigomba gukorwa no gutanga n'ama deadline cyangwa igihe ntarengwa. Mugira umwanya wo kuruhuka? Kuruhuka ni ngombwa, tutaruhutse ntabwo twabaho. Muruhuka mute nk'iyo mufashe umwanya wo kuruhuka? Tukora siporo, tugafata n'umwanya wo kuba turi kumwe n'imiryango yacu. Iyo bintu bibiri bidufata umwanya iyo tutari mu kazi. Mukora igihe siporo? Tukora gym tonic, turanoga. Yego. Umuryango, umubyeyi w'abana bangahe? Abana 3. Ntabwo ndawurenze uyu mubare. Ni urugero turi kujya. Yego. Mu bijyanye no kwidagadura, hari igihe usanga abantu bakunda kumva indirimbo, se umuziki, cyangwa mu bitaramo, mu birori, aho ntabwo? Mu ndirimbo, ariko nkunda cyane za filime documentaire, ziba zivuga ku mateka y'ibintu bitandukanye, abantu batandukanye. Cyane nkunda filime documentaire, nizo nkunda cyane kuruta izindi.
uyu munsi bibaye nk'abagira inama urubyiruko dufite rwinshi, hari ibyo twagarutseho ibigo by'imirimo n'ibindi, uburezi, kugira ibitekerezo, ariko muri iyi minsi turabona ko dukurikije nanone ibivugwa nko mu itangazamakuru biba bigaragara urubyiruko ruvuga ibibazo cyane, ruvuga ko dufite ikibazo aha, ntidufite iki, ntitubona iki. Inama muha urubyiruko muri rusange mu bijyanye n'imibereho ndetse n'uko bakwiye kwitwara mu iterambere ry'igihugu, nk'umuyobozi mubagira ihe nama? Nagira inama eshatu. Inama ya mbere ni ukunoza mu bintu byose bakora, kandi bisaba kutarangara. Ni ukuvuga ko niba ari ukwiga bige banoze, nimba babonye akazi bakanoza, kubera ko ni ingenzi cyane. Icya kabiri, guhitamo neza. Byaba bibabaje kuba icyo ushaka gukora ari wowe kireba, na future cyangwa ejo n'ejo bundi ni wowe, hanyuma ugahitamo nabi. Urahitamo nabi ugatakaza igihe kinini cyane, cyangwa ugafata umurongo utagufasha kandi warese umurongo wagufasha. Icya gatatu, bagomba kuba ku isonga mu gukemura ibibazo byabo. Nta muntu uzagukemurira ibibazo, ubundi azaza agufashaho gato, ariko ubundi ibibazo ni wowe ugomba kubikemura. Wahisemo neza, wakoze ibintu byose ubinoza, n'ibindi byose byashoboka. Yego, turabashimiye cyane, mwakoze kwemera kuganira natwe mu kiganiro The Interview. Yego. Turabashimiye rero namwe ko mwakurikiye ikiganiro The Interview twagiranye n'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare, ni Murangwa Yusufu. Murakomeza n'ubundi kunogerwa n'ibiganiro ndetse na gahunda twabateguriye.